Ibabazwa nuko tuguma mu byaha, ishaka ko duhinduka rwose. Tuzibukire ikibi, twimike icyiza muri twe, kuko nicyo Imana ishaka. Yego nibyo, warasayishije, wabaye ruharwa, Imana yawe irakuzi, izi ibikuremerera ndetse n'ibikugora. Ujye uyitabaza, irakumva, izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva, izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva. Abantu ntabwo bagitinya kugomera Imana, bakora ibyaha byabo mu ruhame. Ibyo bibabaza Imana. Ihane rwose ubireke, haranira gukora ibyo ishaka. Naho subiza amaso yawe inyuma urebe Sodomu na Gomora biragiye, maze bamaze gukabya, Imana irabarimbura. Mbese wowe uhagaze ute? Izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva, izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva. Icyo nifuza ni uko wamba bugufi Yesu, ongera undeme bundi bushya, nshike gucyaha ukundi, mbe ubuzima bushya, kuko nicyo Imana ishaka. Ndashaka kugendera mu nzira yawe itunganye, umwana wawe wishimira. Ubwo uzahamagara amazina y'abera, nanjye nzumve izina ryanjye. Izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva, izakurinda mu majyana maza, intambwe zawe zose irazizi. Izi miryamire yawe, izi mibyukire yawe, ujye uyitabaza, irakumva, ujye uyitabaza, irakumva, ujye uyitabaza, irakumva, ujye uyitabaza.